Hello hello mukunzi w'ibiganiro byo kuri Agape Space, ndagusuhuje cyane cyane ndabayambiriye. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ku bintu bitanu bigize akamaro ko kunywa amazi. Hari abantu bumva ko hari imvugo yateye ivuga ngo nzanywa amazi narohamye. Amazi ni ubuzima, amazi niyo atumye umuntu afite ubuzima buzima cyane kuko 50 kugera kuri 60% by'umubiri w'umuntu bigizwe n'amazi. Ni ukuvuga ngo nujya ku magufa uzasanga amagufwa kugira ngo yorohere ndetse kugira ngo umuntu abashe kugenda mu ngingo habe horohereye harimo amazi. Uruhu rwacu rugizwe n'amazi, umutima kugira ngo utere neza harimo amazi, ubwonko kugira ngo bukore neza busaba amazi. Mbese amazi afite akamaro kanini kagiye gatandukanye ku buzima bw'umuntu. Insanganyamatsiko ya mbere rero cyangwa se ingingo ya mbere, amazi ni ubuzima. Amazi ni ingenzi ku mikorere y'umubiri w'umuntu muri rusange, ndetse ubushakashatsi bugaragaza ko 50 kugera kuri 60% by'amazi ari byo bigize nyine umubiri w'umuntu. 50 kugera kuri 60% ni amazi, ndetse ubushakashatsi bugaragaza ko amazi akora mu bice by'umubiri bigiye bitandukanye: umutima, amaraso, imitsi, imikaya, byose bigizwe n'amazi. Ndetse amazi akaba afasha mu kugabanya cyangwa se no kugenzura ubushyuhe bw'umubiri cyangwa se temperature y'umubiri, mu gutwara ndetse akanafasha mu gutwara intungamubiri mu bindi bice by'umubiri bigiye bitandukanye, ndetse no mu turemangingo tugize umubiri w'umuntu, ndetse agasohora n'imyanda binyuze mu mpyiko. Icya kabiri, afasha mu mikorere y'ubwonko. Ese wari uzi ko ubwonko bwawe kugira ngo bukore neza hagomba kuboneka amazi? Ese wari uzi ko kugira ngo amaraso yawe atembere neza agomba kuba harimo amazi? Ndetse ahanga ku kijyanye n'amaraso, amaraso yo kugira ngo yorohere neza aba adakomeye atembere neza mu buryo bwiza bwuzuye, ni uko haba harimo amazi. Ndetse usanga amazi arinda kuba umuntu arwara indwara z'umutima, umuvuduko w'amaraso, ndetse n'imikorere y'umutima iroroha cyane iyo umuntu afata amazi bihagije. Niyo mpamvu uzajya kwa muganga bakakubwira urwaye umuvuduko, bakakubwira ngo gerageza gukora siporo ndetse unywe n'amazi menshi ahagije kugira ngo amaraso yawe abashe gutembera mu buryo bworoshye adafashe. Ndetse akabasha n'ubwonko mu mikorere y'ubwonko, ndetse n'amazi ari mu maraso akaba ahagije, ari naho usanga oxygene kugira ngo igere ku bwonko igereyo ihagije. Ndetse kubura kw'amazi mu mubiri ndetse bigira ingaruka ku bwonko, aho usanga ubwonko bukoresha ingufu z'umurengera nyinshi mu gukora, ugasanga umuntu ahora afite umunaniro, ahora arwaye umutwe kubera kutanywa amazi, ubwonko butabona amazi ahagije. Icya gatatu, amazi afasha mu igogorwa ndetse n'imikorere ya sisiteme yo gusohora umwanda mu mubiri. Amazi yoroshya igogorwa kuko iyo uri kurya ibiryo byorohereye birinda n'igifu kwangirika, ndetse bikarinda no kurwara constipation. Ariko ntabwo uzahora urya ibyumbati buri munsi utanywa amazi, bakugira izindi ngaruka ku mubiri w'umuntu. Wakwibaza rero ngo amazi akora gute mu mara ndetse no mu bindi bice by'umubiri? Ni ukuvuga ngo amazi twabonye ko ariyo agize umubiri w'umuntu, ndetse aya mazi uko unywa amazi, niba mu mara harimo umwanda ukomeye ari wo ushobora kugutera constipation, kunywa amazi ugenda worohera ndetse no gusohoka bikaba byoroshye. Icya kane ni ukugabanya umunaniro no kongera imbaraga. Ni ukuvuga ngo amazi ni meza, amazi ni ubuzima,
njye mbisubiremo, iyo unywa amazi bihagije bituma umubiri ubasha gutwara ogisijene neza mu mubiri, mu misokoro y'umubiri wose ugize umubiri w'umuntu, atuma umuntu yumva afite imbaraga, afite akanyamuneza, nta siterese, nta kuvuga ngo narwaye aha ngaha, kubera ko amazi agira uruhare runini mu mikorere y'umubiri wa muntu. Hariho n'aho usanga umuntu iyo yagize umwuma, aho usanga ushobora gutuma umuntu ahora arwaye umutwe, afite umunaniro, ukibaza ngo ni ibiki, ukibaza sinarwaye, ukajya kwa muganga bakagusuzuma indwara bakayibura, kandi nyamara ntabwo ari umunaniro watewe n'ikindi kintu, ahubwo nyine ni uko utanywa amazi, umubiri wawe wabuze amazi. Iya gatanu ni ukugabanya ibiro no gufasha metabolisme cyangwa se imikorere y'umubiri. Ni ukuvuga ngo umuntu kunywa amazi bishobora gufasha umuntu kugabanya ibiro mu buryo bugiye butandukanye. Gusa ubushakashatsi bugaragaza ko umuntu unywa amazi mbere y'uko arya, kwa kundi umuntu aba ashonje agiye kurya, agahita abanza akagutomera amazi nk'ikirahure cy'amazi cyangwa icupa inusu y'amazi, akaba arayamaze. Rero amazi kubera ko agabanya inzara, nyine atuma umuntu atagira inzara, iyo uyanyweye mbere yo kurya bituma ucika apeti yo kurya ibiryo byinshi, ku buryo usanga nyine nimba wari ugiye kurya ibiryo birimo karori nyinshi kandi ukaba ushaka kugabanya ibiro, nyine iyo umanje kunywa amazi menshi uhita ucika apeti, ugasanga ufashe karori nkeya arizo zizatuma ugabanya ibiro. Ndetse ubushakashatsi bugaragaza ko umuntu unywa amazi mbere yo kurya bituma atakaza ubushake cyangwa se agatakaza apeti yo kuba yarya bya biryo, bigatuma umubiri ukoresha karori nyinshi kandi winjije karori nkeya, aribyo bituma nyine umuntu agira kugabanuka, ibiro bye bigabanuka cyane. Ikindi kimwe mu bintu amazi afasha mu kugabanya ibiro, ni ukuvuga ngo niba mu gitondo wafataga ibyo kurya birimo karori nyinshi cyangwa se ibyo kunywa birimo karori nyinshi, tuvuge mu gitondo ugiye kurya umugati, amagi, ugafata n'itasi y'icyayi irimo n'amata, isukari, amata, aho kugira ngo ufate icyo cyayi ugafata amazi. Nimba ugiye kurya ibiryo ukaba wari ugiye kunywa imitobe, ugafatana n'ibyo biryo birimo n'amavuta n'ibyo byose, warangiza aho kugira ngo ufate iyo mitobe ugafata amazi. Nijoro niba ugiye kuryama ni urugero, kandi wenda wasohotse n'abandi bagabo mwagiye mu kabari, niba mugiye kurya burushete mukanywa n'inzoga cyangwa se mukanywa amaji, ibintu by'ibisukari, aho kugira ngo unywe ibyo bintu by'isukari ugafata amazi. Mbese ibyo kunywa bindi birimo bifite amakarori ari hejuru n'ibisukari byinshi ukabigabanya ukabisimbuza amazi, bizatuma umubiri ugabanya karori ziwurimo, ndetse na karori wafataga zigabanuke. Rero mu bintu bizagufasha kugabanya ibiro mu buryo bwihuse. Uyu munsi rero twaganiraga ku bintu 5 bigize akamaro ko kunywa amazi. Nizere ko wakuyemo icyawe. Twavuze ku bijyanye n'ubuzima, tuvuga ku kugabanya ibiro, tuvuga ku igogora, tuvuga ku mikorere y'ubwonko n'umutima, twaganiye ibintu byinshi bitandukanye, ntabwo waburamo icyawe ukurikije ikibazo wari ufite. Rero ikiganiro cy'uyu munsi ni aha ngaha tugihiniye. Kora subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi uko dushyizeho ibiganiro bigiye bitandukanye. Rero tubane mu kiganiro cy'ubutaha, ndabakunda cyane. Ciao ciao.